What's up, people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. Oh, Marina, umeze gute se? Nari nkukumbuye cyane, ariko ngo maze iminsi wandika ku mbuga ngo naragukati. Uzi ko ndenze, nitiri cyamamare. None se ubundi wakorana na Filipita biriya bintu ku gisenyi, ushooting irandirimbo akakure kuko nguko? Oya. Ariko nta kintu bintwaye. Kujyanayo nta kintu bintwaye. Ahubwo utume message urunyandikira utwiki. Nzajya kumenya kumerewe nyuma ibyo wanwarisha. Talk away. Abakobwa b'iyi minsi nta mico mugira. Ubwo ndireba ukuntu uvuze. Ngo ngewe ngo ndisha. Nubwo twakundanye. Ntabwo wanyita sha. Reba ukuntu gasa. Cyanda. Asa ubundi kuri ex wanjye unkundaga nanjye nkukunda. Ubundi ko nagiye. Usigaye wumva mu mubiri wawe umeze gute? Mu mubiri byanze birasa naho njye bandoze kugukumbura all time. Burya unkunda uko nguko? Ntabyo narinze. Usiga icyamamare nanjye kinkunda, reka nibyinire. None se Marina, mbwira nzakubabarire cyangwa nzakureke? Ariko se ubundi kune nafashe umwanzuro wo kwigendera nkagusiga. Ubundi ijoro ryakugendekeye gute? Ijoro ryabaye riri lebaye ndwana n'uburiri. None se ubundi watse kurwana n'uburiri ukarwana nanjye waguye mu kenga gusiga uburiro bushaka hiki? Ngongo iki? Ariko abakobwa ndabazi ugira urukundo rwa danje. Niyo mpamvu ngiye gutabaza muganga akaza akakuvura ko ndi kumva wasaze. None se urajya ngo nkore iki Marina? Ngaho mbwira. Atumye numva nahora ngusange ivumo anytime azi ukazi niyo umuriro. Ndakwiyamye sha, uzashaka abandi. Ngewe kizimya moto yanjye yarapfuye. Ibyo wankoreye nagize ngo ni magic. Wangize nk'impumyi sinabona ndi magic. N'ubundi uzayabona. Ariko wasanga nayo narakuryohereje. Ariko ubundi iyo twabaga tuye mu kazi uvugaga ngo iki? Oh my god. Noneho sawa, ndumva wararyohewe. Noneho mfashe umwanzuro ugenda kuzana imyenda yanjye n'ibyanjye byose. Nari naragiye ngomba kugaruka kumenya tukiryohereza. Reka ngende ku bi. Hello my people, so guys mwakoze kureba ino video. Video challenge indirimbo bita Shawe ya Marina. So guys rero mu musore kuri platform yiwe ni YouTube channel yitwa Marina Official Muremere. Nimumara kumuremera ugaruke kuri Kabera series. Ikintu cyambere like, comment and share. So guys je ikintu kinini mutibagirwa, remember to subscribe kandi sub nakubita kumutuku nimara kugakandaho barabaho utuntu dutatu akarezo kanditso all aba ariko mukandaho. Buri video yacu yose izajya isohoka uzajya muyibona nk'umurabyo, icyo nk'umurabyo, kandi mwibuke gusharinga. Ciao ciao. Ngongo iki? Ariko abakobwa ndabazi mugira urukundo rwa danje. Niyo mpamvu ngiye gutabaza muganga akaza akakuvura ko ndi kumva wasaze. Ndakwiyamye sha, uzashaka abandi. Ngewe kizimya moto yanjye yarapfuye.